Bazabona ibyo amaso yabo atabonye. Abakunzi ba APR, ndabizi neza, bari ku isi hose bazishima. Nzayitera ibitego 4. Gol, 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 gol. Ouattara. Tutabonye Bagayogo mu kibuga, noneho match ikurikira, noneho twe turabarayo, twahita tumwemeza. Urumva azabyore yigendere. Gol! Adama Bagayogo Shushureya. Umupira. Murayifashe iki rero Rayon? Dushyizemo miliyoni zirenga 600. Mu magambo se? Tade yazanye miliyoni 300, Prosper yashyizemo 200, Muvunyi yashyizemo 100, natwe tuzanye ibitekerezo nk'abanyamakuru. Wowe? Njye nta kintu wifitiye. Wowe uzazana ibitekerezo. Ibitekerezo nyine. Gusa. Neza Jean Fidele wari ikintu yazanye. Polisi niyo yarokirise neza, ifite abakinnyi beza. Cyane. Ba Byiringiro Lague bose baraje, ariko ntabwo byatumye, ibyo ntabwo byatumye uwo bita Jibril Ouattara abaterekamo igitego cyiza cy'umutwe kabisa. APR nayo yisanga ku mukino wa nyuma itsinze ikipe ya Polisi FC ibitego 2-1. Nkuko abakinnyi ba APR babivuze neza yuko bo niyo bari kunganya match 0-0 bo bari gukomeza. Ahubwo twitega iki? Ferwafa yerekanye amatariki, match iri ku cyumweru. Match iri ku cyumweru. APR yisanze yongeye guhura n'ikipe ya Rayon Sport, aho muri shampiyona baheruka guhura byaguye miswi ubusa Byarangiye ku busa. ubusa ku busa. Urabona Urabona twakitega none umva iki? None ni gake umva ni impaka. Uribuka igihe Rayon Sport ijya guhura na APR, stade yaruzuye hanze haruzura, bapingana, Bapingana. Bati bagarukane wongere twongere duhure. Iriya match yari nibereye neza fresh. Wari Iriya uhibereye match neza. nari imari neza. Stade bavuga ko yacyo aya ni ibihumbi bingahe, 50 nimba umva. Yari yuzuye neza kabisa. Yari yuzuye full, bari kwishyura hejuru. Igitego baraginyiga barakibura ubundi. Mbega match. Ariko turaza kuzakora ku kiganiro umutoza Darko Novic nawe cy'amahoro. Ubundi APR ntabwo ikunze kukibara nadakora shampiyona. Ntabwo ari icy'amahoro. Ni mu oya icy'amahoro niyo yagitwara, niyo yatwara icy'amahoro ntakoresha icya shampiyona. Ni mu bigori rwose, ntakwirirwa. Abafana ba APR bahora birahira umuntu bita Adil. Adil. Adil imikino 50 Ariko rero adatsinda rero ni ibyo ndi bite? kukubwira, dukwiye kwiga. Wowe nyine tuzayiga, ariko nyine Oh, tugafata abana bacu bakiri batoya. Za academy none se Academy. Oya, buriya ibintu bya academy rero byo kurokirita baza ugasanga wenda Ikibazo bitewe na za Paris Saint-Germain zizanye utudemi, uri kumva? Ni bya bindi urimo kuvuga ngo bya ruswa, ugasanga umwana bafashe umwana ufite impano baramujugunye. Baramujugunye ngo bafashe wa wundi wo mu wundi Wowe wundi wo mu utazi no kudomagira mu manota abiri, usanga niwe bajyanye no mu academy. Reka twitege yuko wenda nari amasezerano nayo, wenda tuzabikoraho mu kiganiro cy'ubutaha, ariko reka tubarabureho amasezerano ikipe ya Atletico Madrid yagiranye n'u Rwanda, nabyo muri bya bintu bya Visit Rwanda. Reka twitege wenda yuko wenda nabo baraza gufumbira wenda academy. Ibintu bya academy byo rwose tumaze Mu kurambirwa. Rwanda dukwiye Tumaze dukwiye kurambirwa. kwiga siporo, tukigira ku bindi bihugu Oya, turi kubona iyi match ya APR igiye kuba ejo ku cyumweru. Ugiye kumva uzumva za ndani z'ibintu by'amarozi bizaba birimo. Hari ibintu rero bigiye bijya bicanga mu Rwanda. Nk'ubu Etincelles yirukanye umutoza wayo. Ni ibibazo dufite. Ibibazo byo mu Rwanda Mu rero. Rwanda urumva rero ni ibintu dukwiye gukosora. None se ubundi Burengerazuba ho bimeze bite? Rero Etincelles nayo mu Burengerazuba yirukanye umutoza none. Seninga Innocent. Seninga Innocent, umutoza nemera w'umuhanga kabisa. Umuhanga cyane. None Rutsiro nka nyuma yo ikubiswe 5 yahagaritse umuzamu wayo n'umutoza, baretse bakarangiza shampiyona. Shampiyona. Etincelles ihagaritse umutoza wayo, ihagaritse iraje itsinze iki? Inyuma y'uko imuhagaritse yaje itsinze iki? Musanze 3. Twavuga yuko ari umutoza mubi, nta bakinnyi, ni iki? Buriya rero ibyo nibyo mba mvuga. Mu Rwanda ibyo nahoze mubwira, bivuga ngo abasifuzi basifura nabi match, abasifuzi tukabarenganya. Aya abasifuzi hano, abasifuzi njye mbona hari sibyo, wenda na bariya wenda bafite amabaji, wenda bari international. Nk'uriya ngo nimba ari Samweli. Ba Samweri Wikunda, wenda bariya baragerageza pe, baragerageza, ariko si none buri match na za Rutsiro na Musanze zijya zikina, tumanura abasifuzi mpuzamahanga. Oya, ntabwo n'abasifuzi nabo batari babona badge, ubwo bakagombye gukora neza kugira baze kugira gute, baze kubona badge babimerita. Dukine siporo nyarwanda itari ibintu by'amarozi, umuntu bagutsinde nawe agutsinde uvuge ngo uragiye. Niba we n'umuntu amanuke abimerita, atwara igikombe abimerita. Buriya rero Rero si ibintu ahubwo nabonye byo, ibintu rero aho biri kugenda biratembera, ibintu bigeze ubireba aho abasore mu bigeze ubireba. Umva ritiye ryari ingese mu Rwanda. Amakuru aka kanya ndi kubona ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga Ibintu umuntu ngo Ubwo nyine- umva, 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 umva nkubwire. Biravugwa ngo urumva, wumve ukuntu ibi bintu muri iyi minsi bimeze nabi. Ahubwo ritireho nimba utarazana umugore uri kunyereza imisoro ya leta. Aya ngiye imisoro. Uri kunyereza imisoro ya leta. Imisoro. Biravugwa yuko ngo guverineri y'u Rwanda igiye gushyiraho umusoro ku basore n'inkumi barengeje imyaka 30. Oya, ibyo ntabwo ari byo, byasohowe nande? Oya, ibyo Uribaza bibaye ari byo? None se ubunini bayibashiraho ubundi bizabakozinga bitume bazana abagore? Buriya reka tugaruke ku basitari mu Rwanda. Iminota yatujyanye. Yatujyanye, ariko reka tugaruke gatonya. Reka tugaruke ku wenda gatonya. Urabona buriya King James yakishyura angahe, Papa Sava? Buriya King James we none ubundi ari ukuntu bashyiraho n'ibintu by'ibihano. N'ibihano. None yarengeje imyaka. Buriya none uko Papa Sava we, Sava buriya ba Ba Rocky. Buriya hari ukuntu bakarikira imisoro, wenda ukuntu bajya bakarikira imisoro, no kavuga ngo azafata gutya na gutya imyaka ingahe. Umva none. None uko bimeze, umuntu witwa King James, Rocky, ba Rocky, ba ba Excel bo kuri ba Irene muri ba Murindahabi, baraba barahomeje igihugu aho. Ako kantu nubwo ntazi hano byavuye neza, ngenda bashyigikiye. Bagashyigikiye. Ngenda bashyigikiye kuko bari kuduhomba, ariko ntibaze umuntu nka Papa Sava utabuze ikintu, utabuze iki byose, amafaranga irayafite. Ugasanga ariko buriya Papa Sava afite nka za mirongo ingahe? Papa Sava afite mbanza imyaka nimba ari 50 n'ingahe. Nawe si kugenda yigabanya Papa Sava. Oya, Papa Sava niba ari no kutwumva, ngenda musuhuje rwose, ni umuntu ukora kabisa Papa Sava baramusuhuje. Ngenda musuhuje kabisa Umva, mugende. Buriya rero buriya hari ikintu kibaho, abasore ntabwo tugifite, mbese nta ntumbero bafite yo gushaka. Icyo hashaka ni cash. Gukora. Urabona ni ibintu bitabariho. Ese kuko ukoze amafaranga ukayagwiza? Aya, reka Wamara twisoreze, reka kuyagwiza. twisoreze n'ikiganiro cyacu. Ah, Ubwo rero abafana mugomba guturuka imihanda Abafana mukongera rero nanone mukuzura cyangwa stade. abakunda gukurikirana Imbwira TV Show yacu, ubu noneho ahantu hizewe heza ho kubetinga ama cash out, imikinire igiye itandukanye fresh, Ibintu by'ama cash. Kampani none bita King Sport. King Sport kabisa, imeze King Sport. neza noneho Iri gutanga ama odds, urumva, kuri interineti. Ni kampani iri kuvizamo None se neza ahubwo buriya bana ikintu ziriya za Afterbet. Hari ibintu abantu bakunze kubetinga ngo bapfa n'aya makampani, cyangwa urabetinze ubonye 5000, noneho ujya gusanga imisoro y'1000. Ibyo rero njye amakuru nifite indani n'imbere. Zandani. King Sport yo nuko iguha na bonus yo kubetinga. Aho ngaho Kugira reka tuharanire Abanyarwanda, reka tuharanire. Abanyarwanda rero bakwiye kujya hehe? Muri King Sport. King Sport ni kampani nziza cyane. Urajya kuri interineti ukandika www.kingsbet.rw, ibigwaho neza cyane. Instagram ho none kwandika Niho King bibera Sport ubundi, niho niho bibera. bibera. Facebook, hehe hose. Urumva King Sport ni kampani nziza ije guhindurira ubuzima Abanyarwanda, ukaba wabasha nawe guseka rwose. Noneho Benjamin, nyina tukiri kuri ako kantu ko kubetinga, ko nakwibariza byateye umuntu agomba gusirimbuka akabona amafaranga, sipoti yaba ifite akadege? Akadege? Ibyo byonyine. Nabonye n'abamama basigaye bakagurutsa. Abamama ngo basigaye bagurutsa akadege. Basigaye bagurutsa n'akadege. Ariko rero hari buriya ikintu ngewe buriya njya ndebaho neza. Buriya umumama aricara neza gutya ku kadege. Oya rega, nabo bafite ubushobozi nk'ubw'abagabo, ntabwo ari nka mbere, ntabwo ari nka mbere. Iminota yatujyanye, reka Yatujyanye, dusoze, reka yatujyanye. tubwire umufana witwa uwa Rayon Sport, wa APR, iyi match wenda muhagere murebe yuko wenda bwa rimwe mwabona intsinzi. Wenda muhagere kare, dore yuko match wenda izaba imirimo yanarangiye. Match izatangira saa 10:30. Ku itara rwose muzaza murebe abakinnyi ba APR bakunda ba Djibril Ouattara, bakunda ba Omedi Omedinho ya APR, bakunda ba Muhire Kevin, umuntu bose batangaje. N'ikaze. Ni ikaze. Nuko dusoje urubuga rw'imikino hano kuri Mbwira TV Show. Ku mikoro ya mbere nari ndi kumwe na mwari muri kumwe na Artuvda aka Tiger na Mr Benjamin. Ciao ciao, turi kumwe Turahura n'akagaruka. nawe ubutaha. Amakuru imikino ni akagaruka, turi kumwe.